Yola men, turagarutse rero turacyari ba bandi, turi kumwe hano kitsinda rero tuje kuganira kuko twagezaho ibintu bigiye bitandukanye, kunguru zagiye zisomwa n'ibindi binyamakuru cyangwa n'ibindi bitangazamakuru, hose tuba duhari kugira ngo tuze natwe twicare tubiganire cyangwa tubivugeho. Muri iyi minsi yashize hari itangazo ryasohotse ry'uko ibiciro by'ingendo byariyongereye. Turabona ibitangazamakuru bigenda bivugo bijye bitandukanye, bamwe batanye no gukora utundu bavuga ati kuri radio ngo bazasubizeho itashya na muzika kugira ngo bazajye basubuza inshuti n'abavandimwe. Ese kuko batazongera guhura, ese wowe ubyumva ute? Ese wabyakiriye gute? Muri comment uze gutera muri comment, ese Regina wowe wabyakiriye gute by'ingendo? Arahahamutse. Butes. Abantu urabona abantu bose bagendaga bumva bari free. Bumva nyine amatike ari makeye. Ariko uri yabizi neza ko amatike yazamutse, amafaranga avuga atazamutse. No kuvuga ngo muri make winjizaga niba wagendaga. Amafaranga wagenderaga yiyongeye. Ntuhagarika ingendo zaho wajyaga, hari n'abajya ku kazi n'ubundi bateze. Sibyo? Hari n'abacuruzi bajya kurangura bateze, sibyo? None se uri gutekereza ko ari iki cyatuma wumva uguwe neza utuje? Ariko yari nkunganire, yari nkunganire. None se ya leta yatwunganiraga kubera iki? Yabunganira kubera ko kubera hari haje icyorezo cya COVID, baravuga ati kubera ko ari umwanya wagenda gusigaramo, leta iravuga ati reka dufashe bari abashoferi cyangwa bafite amamodokari kugira ngo uwo mwanya usigara tugende tubongera amafaranga kugira ngo umuturage nyine atishyura menshi kubera ko muri COVID. Ubivuze neza ko n'ubundi bunganiraga abashoferi ntabwo bunganiraga abaturage. None se imodoka zagendaga zituzuye harimo imyanya, ni nk'aho bishyuraga iyo myanya itarimo abantu kubera ikibazo cya COVID. Hari ikibazo cya COVID kirangiye hashize imyaka ingahe? N'umwe n'ibiri. Umwe menye ushize neza imwe n'igice igabanutse. None se uri gutekereza ko nyuma y'icyo gihe abantu ubundi kubera icyo abantu bari kubivugaho cyane, abantu aricyo bari ntabwo bakunda impinduka, abantu ntabwo bakunda impinduka. Ariko ngewe ukuntu nabivugaho, bari bayashyizeho ari kunganire, kandi nkunganire ari igirangira pe. Nkunganire nimba narangiye bagasubizaho ibiciro nk'uko byari bimeze, abantu ntibinyage. Banyakubaha rwose rura, niba mufatanyije na leta mutubabarire, musubizeho nkunganire. Ariko ibibazo by'ingendo birakaze. Nkawe urumva bikaze gute muri uru rwego kubwawe? Ahantu wajyaga ni igihumbi. Kuva igicumbi kugera Nyabugogo byari igihumbi. Ubu ni icyarimwe. Kuva Nyabugogo ukagera ukuva Kigali ugera i Rusizi byari bitanu, ubu ni icyenda. Kuva igicumbi ugera Musanze byari 2200, ubu ni 3200. Iyi minsi batanze ubundi bateganyaga ko abantu bagendaga hari ikintu kiziyongera ku mafaranga bazaba binjiza cyane. Ariko n'ubundi bavuga ko ubukungu bwari bwaragabanuwe na COVID. Ubu bwariyongeye kubera COVID yarangiye. Yes, bwariyongeye. Cyakora ikintu wamenyesha ni ukwakira impinduka. Hanyuma mukayabangira ingata, urumva, mugasubizaho intashya na muzika nk'uko byari bimeze aho gusura umuntu n'ubundi. Ariko tuzajya duhamagarana kuri telefoni n'amaposita akagaruka. Iposita ariko amaposita akora hagati mu gihugu nayo akongera agakora. Akazi se kagakorwa gute ku muntu wakoreraga kure atanga muri weekend akajya kureba umuryango? Urumva nta kintu birahungabanya ku muryango. Ariko iyi nkunganire bavuze ko izava kuri transport ikajya ku bindi bintu. Nko kuba iki, urabona nk'abantu bitabiraga kwiga kaminuza zitandukanye bakakoresha ya matike, ahangaha niho ugenda ubona bigongana, ukabona niba warufite umushahara ukawukoreshaho utega ujya kwiga kaminuza kugira ngo uzamure revo, birakugonga kuko ibi niwari ubyiteze. Integanya kibi uzi icyo ari cyo, nta muntu n'umwe ujya ubika amafaranga ni bake. Abafite amafaranga bika y'integanya kibi, ubwo niba tike yamuhindukiyeho ubwo nyine biragenda bite?
ariko turebye nkano dukunda gukoresha twebwe nkano tugufata nka karere kacu turimo ka gicumi urabona ko wavaga hano mu mugi cyangwa muri gara ugera mu rukomo yari amafaranga 500 oh yabaye 137 se yese ni 300 ubona ko kuvuga ngo uzagera mu rukomo gusa yese uzagera mu rukomo gusa ugaruke ubugeze Kigali oya twebwe turareba hano ikigali hafi ibintu byinshi abantu barangura ariko siko ni ibintu byose ubwo birage handi mafaranga urubizi n'umunyu kiro kiri buzamuka kubera amatike nase murafa kumunyu se mwese muraba wa diabetique ko bikaze amatike yo biriya byo ni inkuru y'incamugongo ntago natinya kubivuga oya ntago ari inkuru y'incamugongo ahubwo kwakira impinduka nizo ziri kutuvuna cyane zo ziri kuvuna twebwe ikintu cyiza cyabakiriho ni ibintu bisohora amafaranga n'ibihinduka n'ibiyinjiza bihinduke abo n'imishahari zamuke ni ibintu ubwo ngubwo nkungane bayishyire ku biryo niba nkungane rivuye ku ngendo bayishyire ku biryo byinjira mu gihugu ntabwo byashoboka kugira ngo ejo abacuruzi barakubwira ati najyaga kubirangura ntanze make none ubundi gutanga menshi kandi uzabyumva ubu nyine uwo bakecuru ntazatiwa kubasohora ku minsi mikuru oya nta kujyayo byaye niba wabonaga gare zuzuye cyo korona bitegereje ibyo byaba nzahita menya ko mwiriza pe ariko buriya leta ni umubyeyi hari impamvu iba yabikoze cyangwa impamvu haraza akandi kantu bari gututegura akandi kantu gashya kuko n'ubundi ingendo kuva na kera cyangwa kuva nyuma ya covid niko ingendo zari zimeze urumva niba bafite ukuntu baba babiteguye ntabwo bajya baba bafite ukuntu babiteguye ariko kubyakira bikavuna ibintu byose ariko tubyakira bigoranye sinzi niba ubizi ubwo ingendo zitateganyijwe ingendo zitateganyijwe sinzi z'abantu bahamagaraga umuntu ngo uzansure bazireke bavugane kuri telefoni bandikirane kuri WhatsApp cyangwa se bandikirane amabaruwa nabwo ariko no kuyajyana ku giti urumva ko nka kumwe navuga nko okay nka kumwe umuntu yakeneraga undi ati yewe turiye ndi Kigali ngo akubwire ndaje kamuheza nk'ibihumbi bibiri bitatu akaza akanasubirayo ubu utavuga ni bitanu nabyo nimenye uta bitakugeza Kigali ngo bivuga ngo bise biba bitandatu kuko nk'abantu n'abantu ushobora gutega ubuse abamotari nabo bagiye guhita bongera none urikumva aricyo kikurikiyeho ariko abamotari ntabwo bakongeza kuko lisansi yiyongereye ntabwo ari lisansi yiyongereye ariko bashingira yuko none se bo barashingira ku byo rura yakoreye amamodoka arega nicyo bivuze umunyonzi nagiye guhita yongeza aya banyonzi bibone bashaka kuba n'amabwiriza nk'uko n'amategeko yo mu muhanda mbona asa n'atabareba ujya ubona bahagarara muri zebra crossing aza guca umunyonzi badahagarara muri zebra crossing wari wabona abanyonzi ugera hariya abanyamaguru bambukira ukabona umunyonzi ahagaze ahubwo tuzabaza mba bari bamubwire kwanza wari wamubona tuzabaza ishami ryo mu muhanda wari wamubona ntabona nabona umunyonzi ahagaze yakugonga wowe ntabwo bimureba se naho imbere ntihari mu kanya ahagarara bariya rero nabo bameze nk'aho ari ibinyabiziga ntakumirwa ukuntu byigenga umva ntabwo bajya bahagarara ese koko muri komeni mutubwire abanyonzi n'ibinyabiziga byigenga ntabwo njyewe nihagira umuntu ubona bahagarara muri zebra crossing bagahagarara bagategereza niyo yaba ari abana bava ku ishuri akabona arahagaze ategereje ko bambuka azafotoye ejo bundi ari umunyonzi wavuga ati ntabwo ntabwo igare rihagarara ati se nta biransi njyewe nimubona ahagazemo nzabifotora tubivugeho nawe azaba abaye intwari nka wa mwana wajyanye umwana ku ishuri ese ndi abanyonzi tuzabagereho ahantu baba baparitse hano haruguru tuzabashaka tuhabwa ati kuki mwebwe muri zebra crossing mutajya muhagarara bite murabyibaza gusa nanjye mbyibaza akunda abanyonzi badahagarara bazabaganize babigishe ku mategeko y'umuhanda ubu wenda biterwa n'ubumenyi bukeya ku mategeko y'umuhanda ariko ubu ubona nyine bo ni nk'ibinyabiziga ntakumirwa ariko muri ibintu by'ingendo nk'uko se byiyongereye ariko ari ibintu byabayeho byiza amamodokari rura yavuze ko umuntu ufite imodokari azajya gusaba uburenganzira uko yaba ingana kose agatwara umugenzi si kwa kundi baba basaba amakampani nawe ufite imodokari ushobora si imodoka se ni imodoka iyo ari yo yose ariko se ubuntu ugiye kubavugira ibyo batanze niyo ari yo yose ntabwo ari yo yose n'amavatiri ese ivatiri ijyamo nk'abantu batanu ushobora kwipebera nk'abantu batanu ukabageza i Kigali nawe ariko nabageza i Rusizi
Eh, ugasa nibwo byabihenda. Urumva ko nawe uva na kera taxi voiture irahenda. Ariko ugushaka kwihuta. Ushaka kwihuta watega moto. Ngeze nk'umusirimu nkawe wagenda mu modoka ya rusange. Itujya mu modoka ya ubwite ukagira. Ibyo bintu byo kuri umusirimu utagenda mu modoka ya rusange zanye ko niko kabe. Oya. Ninde sakubwiye ko kugenda mu modoka rusange nta busirimu burimo. Arije mu ndo yiharaza kuvuga ibyo ngibyo. Akavuga ati ngiye mu ntabara nyera mu modoka rusange. Yego. Hari ubwo icyo gihe kizabugera ngiye kuri ngiye. Ijya kumeza ikazijyana n'abana babo bose bagaterana n'abakozi bo mu rugo bose bakabahari undi n'umugabo cyangwa undi muryango ujya mu cyumba bwa mbere mbibona biriya bintu nkamenye ukuntu ari byiza nabibonye mu rugo kwa sina jabana bose bajya ku meza rimwe reka byarahindutse nanjye nari naraye nk'umushyitsi icyo gihe ku meza ariko nyine abakire nyine bagahomye dusuze abantu bakirya bakitsima abantu barira mu maguru nk'uduca abantu turabasuhuje ariko nini umuco mubi buriya biriya bintu nyine bitoza abana ibintu byiza ukabona